umunani gatatu umunani zero zero rimwe gatatu gatatu muri ikiganiro turakwakira ubundi waba ukeneye serivisi yihuta cyane mu kwamamaza ibikorwa byawe mu bwikira by'izuba byose ibiciro biri hasi cyane kuri buri muntu wese twumva kuri mirongo ijana afama njya kugaruka nihuta bari ku meza mu mwese muryoherwe mukomeze kurya rwo ndabizi neza cyane abantu bari kurya ubugahunga bari kurya ubuceri abari kurya ibitoki abari kurya bambaye mugiye kurya kabenzi bamuce bari kubaga kabenzi epfiriya za menzo kwa kidimba bayita kwa kidimba ariko narumwe arabonya menzo cyane amazina ari amazi kwa kidimba mukora cyane abari kwa kidimba abantu bari gukorera aho ngaho babasuderi n'abandi mwese mukora imirimo itandukanye bafasha gutera imbere mukagera ku rwego rwiza cyane mukajya gatona garuka twihuta cyane dutunyuye kujya kubya kazi ndetse nkubwira ko itori izi telefone zose murazibona abakeneye telefone za cyane telefone za touch we nkubwira ni ukuri